abari kora mu byerekeranye n'ikoranabuhanga dutanga ibimenyetso biva mu bikoresho byose by'ikoranabuhanga dutanga serivisi mu buryo butatu harimo ibyaha nshinjabyaha hakabamo ibyaha cyangwa se imanza mbonezamubano noneho hakabamo n'ibyo bita private cyangwa se corporate ni ukuvuga ngo ni abantu basabye ku giti cyabo cyangwa ikigo gishobora kuba gishaka izo serivisi ku giti cyabo atari ibijya mu nkiko hano rero dufitemo serivisi zitandukanye harimo ibijyanye na computer hakaba harimo ibijyanye n'amatelefoni hakaba harimo ibijyanye na interineti cyangwa netiwaka hakabamo n'ikoranabuhanga rigezweho harimo iCloud harimo artificial intelligence harimo n'ibindi byose byo bita internet of things ibyo ni ikoranabuhanga rigezweho noneho dufitemo ikindi gice kitari izo serivisi za digital aricyo gice umuyobozi mukuru yagarutseho cyo kugarura amakuru yabuze turabizi yuko muri iki gihe ari ibigo bya leta ari abikorera bose ari n'abantu ku giti cyabo ntamwe mwese muri aha ngaha udafite telefone akorera ku mashini ndatekereza yuko hari igihe kijya kibaho umuntu agatakaza amakuru kandi y'ingenzi aha rero niyo serivisi bazanye kugira ngo ari ibigo bya leta bifite ayo makuru y'ibanga cyangwa se ayo makuru y'ingenzi kugira ngo igihe byabuze tubikore cyangwa se abantu ku giti cyabo umuntu ashobora gusaba serivisi hano igihe nk'amakuru yatakaye kuri telefone cyangwa muri mudasobwa cyangwa cyane cyane nko muri izi kamera tujya tubona izo kesi aho ushobora gukamera ukaba kerena event wayikameye ariko ikaza kubura ugasanga nta mwanya wo gushobora kongera guteranya aba bantu hano iyo dufite iyo serivisi niyo yavuze turimo kuyubaka ku rwego ruhambaye ku buryo tuzageraho igikoresho cyashwanyaguritse tuzajya tubasha kurikonsuragitinga aya makuru twarangiza tukayaha uwayasabye ikindi gice dufite ni igice cy'amajwi amashusho turabizi yuko muri iki gihe umuntu ashobora kukohereza audio ariko akaza kuyihakana ariko aho ngaha ntabwo ushobora kuyihakana kubera yuko burya buri muntu wese afite ijwi ry'umwimerere ridasa n'iry'undi iryo jwi rero iyo barizanye umuntu ashobora kuryihakana turarigarura tukaza kwerekana yuko ari iryawe cyangwa se hari igihe umuntu ashobora kuzana ijwi ugasanga yaragiye editinze aho twerekana yuko iryo jwi hari ibyateranyijwemo cyangwa hari ibindi bintu bishobora kuba byarashyizwemo bindi bitari ngombwa izo kesi tujya tuzibona zitandukanye ziba ziri mu nkiko turabizi yuko muri iki gihe ahantu henshi hari cctv kamera cctv kamera ishobora kugufata cyangwa se igafata umuntu ari kure icyo gihe rero twebwe kubera ikoranabuhanga dufite rihambaye tuzana ya cctv ya video yafashwe tukaza kuyikuramo cyangwa se tugakora icyo bita enhancement enhancement ni ukuvuga video itagaragaraga neza umuntu yabuze umuntu arirukanka ariko plaque ntabwo twayifashe neza turongera tukarikonsuragitinga tukagarura ya makuru yose ni ukuvuga ngo izo serivisi harimo ubu ngubu izo turimo kubaka ibyo bita artificial intelligence muri iki gihe turabizi yuko murabizi abanyamakuru hari inkuru yabayeho hanze ugasanga artificial intelligence ijwi disikuru yaje ariko ukagira ngo ni wa muntu koko wagize ate bavuze ryaje ariko kugira ngo umenye yuko ryaje atari ryarindi ry'umuntu cyangwa ari ijambo rye ni ukuvuga ngo bigomba kugenda step by step hakoreshejwe ikoranabuhanga kugira ngo tuze kwerekana yuko bya bintu barimo gukekera wa muntu ntabwo ari byo ikindi rero ni ukuvuga ngo turimo kubaka iryo koranabuhanga rihambaye iryo ngiryo ryo kuzajya ibintu byangiritse by'ikoranabuhanga nko kuri telefone abanyabyaha usanga telefone yawe ishwanyaguje icyo gihe rero turimo kubaka iryo koranabuhanga ku buryo tuzajya dusoma ya makuru avuye ku ntima y'imbere yo bita chip memory cyangwa memory chip bitewe na device rero uko mubona ikoranabuhanga ririmo gukura uko mugenda na telefone ni nako ibyaha birimo kwiyongera cyane cyane iby'imbuga nkoranyambaga ndetse n'ibindi byose bishobora kugenda hano ni ukuvuga ngo turimo kubaka ubwo bushobozi mwumve yuko muri abakiriya b'ingenzi buri muntu wese ufite igikoresho cy'ikoranabuhanga umenye yuko dufite izo serivisi bizajya mutugana kandi munabibwire n'abandi bose murakoze.